dukwiye kubanza kumenya ngo ikibazo kiri gutuma ibi byaha by'ubujura n'urugomo rukabije byiyongera n'iki. Nyamuneka abanyarwanda barashonje. Sinabonye video y'umudamu wari uryamye i Nyamirambo impande ya stade, mwarayibonye? Ibintu nabyo bitwara amamiliyoni n'iki, ibi byose ni mubizi kandi ntibiraswe. Wari bwabone se ko yaraswe se ubwo za Human Rights zaza. Birayobora bimeze neza, bikubaka n'amazu y'imiturirwa amamiliyari n'amamiliyari mu madorari mu buryo bwinshi, ntibahari? Nurusa umujura ni iki? Tugira ubwoko bw'abajura benshi, ntitugira ibifi binini. Hari abazambaza ngo ayo mafaranga azava he, ikibazo saho yava. Nibyo n'ikibuga cy'indege turagikeneye. Ariko ntitugira ikibuga cy'indege dufite ibisuma, dufite abantu bacu bari kuraswa ku manywa. Erega iyo umuntu wawe yarashwe niyo yaba ari ikibazo, uragira ngo nta kindi kibazo asiga? Icya mbere, imva ni muzi uko zihenze. Imva ya Kigali ni mubizi? No mu byaro, erega no mu byaro ntabwo wapfa gushyinguraho ubonye. Ibi byose niyo myitwarire navuga ngo sosiyete yaratsinzwe n'inzego z'ibanze muri rusange. Nibyo wicara ukavuga ngo wubatse etaje nzigeretse, uturanye n'abantu, wanasenyeye, utanaguriye. N'ubu hari abantu numvise ngo 2018 ahantu umuhanda wanyuze iriya za Rukomo, n'ubu atarabona amafaranga 2018, imyaka ishize n'ingahe? Nase wubatse umuhanda nta mafaranga yarateganyije uwo muhanda. Ariko kumbwira ngo urampitiramo ngo umuntu kanaka ngo ushinzwe isukari kujya muri isukari ni kanaka ngo nutayibona byahindutse, ngo umuntu ahita yumva ko ari n'Imana, ngo umunyu ngo ni kanaka, ngo injanga z'ubu bwoko, ngo mbere y'uko njya kuzana ikintu gucuruza se bisaba iki? Ikaze bakunzi b'umwenegihugu Official TV, reka twongere tubifurize ibihe byiza. Twizera ko mukomeje kugubwa neza aho muri hirya no hino, waba uri mu Rwanda ese mu nce zitandukanye zigize igihugu, ko ari uturere 30, waba uri hanze, aho uri hose uherereye wumva ururimi rw'Ikinyarwanda by'umwihariko unakurikira ibiganiro byacu, reka twifurize ibihe byiza. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero ntabwo turi butinde, turi kumwe na Ntaganzwa Aime Désiré. Désiré, uraho neza? Turaho, turashima Imana, dore ko tukiri no mu minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Yego. Ntabwo ari ibintu tuba tugomba kurengaho mbere yo kwenda tugira ibindi tuvugaho. Nubwo bihari byinshi, tunihanganisha n'ababuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Yego. Ndetse nanagiye n'inama n'abandi bagenzi bacu ko dukwiye kujya tubaba hafi atari iminsi ijana gusa, no mu buzima busanzwe, kubera ko iyo abantu banyuze mu bibazo bimeze kuriya, bahigwa na bene wabo, bahuje imico, bahuje ururimi, usanga ntabwo bisiga ikintu cyiza. Kandi urumva ibi byose natwe turirwa tuvuga aha, twifuza u Rwanda ruriye ni Rwanda abantu turi bamwe, nta ibyatugejeje ku rwego rwa Jenoside nk'iriya mu mezi atatu gusa, mu minsi ijana bikageraho tubura miliyoni irenga, n'ubu ibisigisigi bikomoko bikaba bigihari. Ni ikintu dukwiye kujya no mbere y'uko tunavuga twajya gutekereza kuvuga ati oya, ibi nyine nemera twe nk'uko umwenegihugu hano Official twemera ko ntabwo ishoboka, ntabwo yakongera ukundi. Ni nayo mpamvu rimwe na rimwe tujya tunahaguruka tukacyaha bamwe cyangwa tukibutsa bamwe, babigaragaza cyane cyane mu ma social media aho duhurira henshi. Ubona nyine hari abantu bamwe bashaka kwigira, kuba kwigira abantu baruta abandi, n'abandi uregiye gusubira inyuma ukareba igihe byatangiriye za 73 ukagenda uzamuka, twagiye tubibona. So ntabwo ntekereza ko bikwiye, nicyo nabivugaho gusa nkomeza abacitse ku icumu bose, nkomeza abantu bose bagizweho n'ingaruka na Jenoside, rwose bakomere, abafite ibikomere rwose Imana ibomora. Hari igihe kimwe, tuzaba intangarugero ku isi nk'abanyarwanda mu mibanire. Ya nicyo naba mvuze, ariko nk'uko bivuze n'ubundi twasuhuza abantu, twaherukanaga mbere y'icyunamo, habajemo na Pasika. Twe nuko Pasika wenda mu Rwanda kubabyemera, kubemera iyo Pasika mu Rwanda twe biragoye, kuko yabaye mu bihe bibi. Iza kuba ubundi abantu bagakwiye, batumye ibi byose biba, bagakwiye kugirira ubwoba uko kuzuka kwa Yesu. Hariya ni ukuzuka. Yego. Ya
ariko bamwe bahisemo Yesu izuka rye bica abandi bica abandi kukugira karakagenda so dusuza rero n'izindi miliyoni 50 wenda ziyenda ziniyongera kubera ko twumvije n'ibihugu bimwe byatoye yuko bagomba kujya bakoresha ikinyarwanda ubwo navugaga mu baturanyi hacu muri Congo batoye itegeko ko ikinyarwanda kijya mu rurimi rwabo ya mu myaka iri imbere itatu ibiri dufite rwose abagongomani nzamuganira mu kinyarwanda tuzagera community nini y'abantu bavuga ikinyarwanda nabyo nta kandi gaciro ku bakongomani bafite uko babyita n'uko babisobanura impamvu bahisemo ikinyarwanda ugiye kuri side yabo bafite uko babisobanura ariko two kuri side yacu ni ururimi rwo utangiye gukura burya dutangiye kugira miliyoni niyo bakongomani batuye na 97 gashyiraho izacu 13 ubwo ntizabaye ijana na ugashyiraho na za zindi zigera muri 50 mu karere k'ibiyaga bigari abarundi tuvuga bimwe ubusanga ururimi rwacu rugenda rukura bizageraho n'ifaranga ryacu rikure ridomine n'ujya kujya kugura esanse bagusabe kugura mu manyarwanda bagusabe gukoresha amafaranga y'amanyarwanda nuko ifaranga rigenda rigira agaciro numvishe ejo wundi perezida wa Kenya njya mwireferaho cyane n'uwa Zambia njya mbibabwira avuga rwose numva biranejeje avuga yuko mu mezi atatu ari imbere bitewe n'ubwo hari ibibazo byabaye mu micungire mu bayobozi bababanjirije ariko ko mu mezi atatu ari imbere ifaranga ryabo rizagabanuka ifaranga rimwe ry'amatya mwumve imitekerereze twakwiye kuba dutekereza ifaranga rimwe ry'amakenya ishiringi rya Kenya ko nibuze ryavunzwa 115 nkuvuga ngo kugira idolari rimwe rihwanywe n'amanyakenya 115 mwe muribuka ku ruhande rwacu ko bimeze ni 90 na so twakwiye kuba dutekereza ni ibiki tukwiye kuba dukora kugira ngo nibuze ifaranga ryacu ese ni 250 mirongo ni kubyandika kuri ka twita kanjye 235 ese ni 250 twashyize imbere turi kurebaho kugira ngo ifaranga ryacu ifaranga rimwe ry'amadolari rivunje amanyarwanda 500 erega abantu bavutse abantu benshi bazareba no kino kiganiro bavutse ifaranga ry'u Rwanda riri biro reka ndeke byabyongereza ariko n'ababa baducyaha niba byoroshye nka Shema ni urugero si mugenzi wacu hano Shema ntabwo avuka 98 98 niba nibuka neza abantu baraza kutwibutsa bishobora kuba idolari rimwe ritaravunzaga 500 niba nibeshye ni 560 so turashaka gusubira 98 ifaranga ryacu riraho tuvuye mu bibazo bya jenoside imfubyi zikiri nyinshi ni gute noneho twakora tutaryaryanye tutareshyanya kuko ibijyanye na finance ibijyanye na economics n'iby'ubukungu ntabwo bihisha ni nk'inkorora urabihishije ukabona abaturage basuhutse muri Bugesera bakajya mu kandi gace bari bubonemo amahaho so nasuhuzaga abantu wenda si nayo topic twari kuvugaho ariko iyo abantu baganira haraci iminsi tutaganira kubera ibi bihe twari turimo wenda ntekereza ko no kumbaza ngo narindi hehe ntekereza nabisubiriza rimwe muri ibi bihe ni igihe cyo kwibuka abantu bari mu gihe cyo kwibuka dufata umwanya tukongera tukarefrexinga tugasubira inyuma kuko njyewe jenoside ikorerwa abatutsi ikorwa nari mpari nari umwana muto nigaga mu wa mbere ndabizi nzi byinshi so byinshi mfite abafamiliye banjye yahitanye benshi sinshaka kubirondogora cyo turiho twarakomeye twe no gukomera cyane kurenzaho kuko hari impamvu nyinshi abantu bakwiye kwishimira ariko nanjye muri ino minsi umuntu afata umwanya akitekerezaho ariko uretse no wenda sinagaragara kuri mikoro mvuga ariko turandika twandikaga kuri za twita n'ahandi duhurira n'abantu ya tugasoma n'ibintu bitandukanye ibitabo bivuga neza amateka yacu bisobanura amateka yacu ko yagiye agenda tukaganira n'abantu batandukanye wenda kuko nabonaga ari intambara abantu ubona bashaka kwigira babandi njye nkunda kuvuga ngo ni abantu badasanzwe patriote bagatunga intoki abandi n'izabo zibareba kugira ngo abantu babane ko byacitse so ntekereza ko nanjye rero naraho twajyaga mu biganiro uzi ko imirenge nko muri Kigali kandi jenoside uko yagiye ikorwa buri murenge usanga hari umwihariko waba urimo ibintu byagiye bibamo ku buryo umuntu aba akwiye kuba abimenya so ntabwo rero waba uri kumva ibindi bitekerezo by'abandi ujya no mu bindi biganiro n'umuntu hatandukanye ngo tuze kubona umwanya wo kuza kuganira ariko
ya tuhagarutse kandi nta ntabwo tuba twabirenzo tuzi agaciro kavyo no impamvu umwe twavuze ati reka dukumakume kuba tuba tubona benda gutana nkuko nabo bavuga ko twenda gutana ariko ni reality kuri kuba kuzwi kuri kwa mategeko bakuzwe ndetse n'abatureba n'abatwumva bashaka kuvuga ati kana kuri ngu yarahembera iki yatekereza uko kuburyo ntekereza ko tugomba kugira igihugu cyiza twigiye ku mateka yatubayeho nubwo mbona hari aba baravuniye ibiti kandi ukabona rwose ubuzima burakomeza ariko ikiriho nuko twebwe hano kumwe na gihugu ntabwo tuzaha umwanya abantu bapfobya genocide cyangwa se abantu badusubi bapfobya genocide yakorewe abatutsi uretse na hano mu Rwanda n'ahandi hose ishoboka tuzashyira umusanzu wacu tubabwira ati twahuye nibi turi guhura nibi turacyafite urugendo rwo kugenda bitewe n'iyi genocide yabaye so rero ni muri urwo rwego yuko nsubiza abo cyane abandi kugira ngo ntibaze kugira n'ubibaza bitwara uko ashaka n'uburenganzira bwe ariko twafashe umwanya tujye mu biganiro turumva ya dufite rero impamba dufite byinshi tugiye kuzaganira ku buryo bitazatuma n'umunsi n'umwe kuri channel yacu hari umuntu waza wenda ngahembere ingengabitekerezo ya genocide cyangwa ikintu cyadusubiza mu mabi mu bibazo iki gihugu cy'u Rwanda cyahuye nabyo yego ni urugendo hari ibiba bigihari ariko ntekereza ko kandi ndemeranya namwe yuko hari ibyo dukwiye gushyiramo imbaraga ibijyanye n'ifaranga ryacu ibijyanye n'amadeni dufitiye abantu ibijyanye n'ikibazo cy'ubujura wenda tugenda kuganiraho ibijyanye n'imfungwa ibijyanye n'ibyaha bishya bigenda bivuka ibijyanye n'ubugome ibi bihagiye hagaragara n'ubugome ukibaza ubugome bufasha iki ukagira umuntu kwica umuntu ukamukomeretsa ushaka kumutwara ibye iyo telefoni wibye uwo muntu umuteze wenda turabijyaho turaje tubiganire turebe na way forward kuko twafashe umwanzuro yuko tuzatunenga ibintu ariko tutange n'ibisubizo murakoze murakarama yarakoze cyane ngira ngo ukomeje ku bintu byinshi bitandukanye ndetse harimo na byinshi mu byo tuza kugenda tugarukaho hanyuma rero tudatinze nk'uko wari ubivuze ibibazo by'ubujura urugomo bitandukanye nyine bigenda bigaragara hirya no hino polisi y'igihugu iherutse gutangaza ko itazigera na rimwe itanga agahenge ku bantu bagaragara mu bikorwa nk'ibi ngibi ngira ngo hari abagiye bagaragara mu minsi yashize bamwe bakaraswa bagapfa ndetse n'umuvugizi wa polisi mu minsi mike cyane aherutse gutangaza nyine ko nta gahenge na gake bazigera baha abantu bijandika mu bikorwa nk'ibi ngibi uriya mwanzuro ngira ngo no mu biganiro wenda byabanje na mbere twagiye tugaruka ku bibazo byo kurasa mu cyico twibaza tuti mbese mu by'ukuri ni wo wagakwiye kuba ari umwanzuro none uyu munsi byashimangiwe n'ibimenyetso byatangiye kugenda bigaragara runaka yarashwe arapfa kubera ko yakoze ibi n'ibi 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 uriya mwanzuro wafashwe wowe nka Desire uravugaho iki Eric nk'uko ubizi twebwe dutanga ibitekerezo byacu hano ibyo mbitanga nk'umusesenguzi ukunda ibi bintu kandi none ndi umunyarwanda ntabwo uyu munsi nahita nza ngo mpite njya kujya mu bya polisi ibi byo kujya kurasanishwa hari abagomba kuba bakwiye kuba baraswa biba amamiliyoni muri audit report ntimubazi ibyo rero wenda ndabanza ndabandetse kugeraho ikibazo cyo kwibaza ahubwo njyewe n'undi munyarwanda wenda numva wenda twaganira wenda twahuza kandi ntekereza ko bahari ni ukwibaza ngo nituvuga ubujura n'uburwomo rukabije ntabwo mu Rwanda twe igihugu kiri mu bya mbere na tuvuge 25 ku isi birimo abajura benshi cyangwa birimo urugomo rwinshi niba ntibeshye ntabwo muri Afurika cyane mu karere k'ibiyaga yari ntabwo mu Rwanda ariho hantu dufite abajura bari ku rwego rwo hejuru ikibabaje ni ukubona byiyongera ariko turi mu bihugu bifite abaturage babarakare kuba barakaye no kwiba ni ibintu bibiri bitandukanye umuntu warakaye ntabwo ntekereza ko ariko bifitanye isano wenda ndaza kubijyaho mbere y'uko tugera ubundi kuri iyo myanzuro iba yafashwe kuri iyo myanzuro inzego z'umutekano ziba zafashe umupolisi akaba umushinjacyaha akaba umugenzacyaha akaba umucamanza yarangiza akaba n'umuhesha w'inkiko ari naho tujya tubibona mu bijyanye na polisi yo mu muhanda iragufata umupolisi wagufashe akaruca rwose n'amande akayakubwira uko azagira n'igihe wishyura
reka mbenetse kugenda ku rwego rushinzwe umutekano nka polisi. Polisi ni abantu baza kureba abantu batanye bakoze ibidakwiye, kandi koko ndabo abantu bahana inshingano zabo. Ariko icyo kwibaza gomba kwibaza ngo ni iki gituma iyi mitekerereze iyi mico iri kugenda ikura. Dukwiye kubanza kumenya ngo ikibazo kiri gutuma ibi byaha by'ubujura n'urugomo rukabije byiyongera n'iki. Dufite wenda nta uza kunyumva ataza guhita nyumva gutya, ntabwo nshyigikiye imyitwarire y'abarumuna bacu n'abashiki bacu, kuko ntabwo ari abahungu gusa bari muri ibi bikorwa, harimo n'abandi bantu. Ariko twari kubanza kureba ngo ko hari imwe mu migabo n'imigambi yafashwe kuba baraswa, kuko nagiye mbona amakomenti menshi abantu babyishimira ngo baraswe, kuba bajyanwa se mu marerero cyangwa se no muri gereza. Ibyo byose nabyo bigira ubundi buremere. Ariko dukwiye nabwo kwibaza ngo katari twenyine dufite kino kibazo cy'ubujura, katari twenyine dufite ikibazo cy'inzara, katari twenyine dufite urubyiruko ubona ruri displaced rushaka ibintu bya mirenge. Dufite abajeni barashaka ibintu bya mirenge, barashaka gusohoka, barashaka kugira amatelefoni meza ngo iPhone iba 14, ngira niba itaraje ngo ntibaze kuntera amabuye. Sinzi njye mbimenye rwose, ngiye nifitiye, dore nifitiye njyaga kandi ka kera, dore ka gatanu kandi karakora. Rero nicyo kibazo kirimo no gushaka ibintu bya mirenge mu by'ukuri, kandi nta n'icyo umuntu akora. Ibyo byose biri gutuma tugira uburemere n'ubugome bukabije. Kubera ko nanjye hari umugabo, hari abagabo b'abanyamahanga n'abashoramari baje mu Rwanda, aza mu Rwanda hari undi mumama umubwiye ati mu Rwanda ni sawa, hari umutekano. Ejo uwo mugabo ari muri South Africa niwe ari gukora, ariko famiye iri hano. Byarabaye ikibagabaga, barampamagara ati nyamuneka ngwino turebere, ngwino turebere, bareba twibye, bakinguye urugi barinjira. Iyo sene narayibonye uwo muntu, twajyanye polisi yamusigaranye, wari umuzamu, bafite n'umuzamu. Batwara ibintu, batwara ibikoresho byinshi bitandukanye, ntacyo bononi. Ibyo rero tubireba nk'uwo munyamahanga waje mu Rwanda, kandi yari yarishimye, yarabonye ibyangombwa byo gutura mu Rwanda nibuze imyaka ibiri, agatangira kubona ubugome bw'indengakamere, ahantu ryamo utari sefu, biba ari ikibazo. Niyo mpamvu ntabwo ushobora kujya kure n'ibyo bamwe mu nzego ushobora kuvuga ku bijyanye no gukemura kino kibazo. Ariko tukibaza tuti katarebe kongera dufite kino kibazo, nta bundi buryo twakongera kureba twe nka sosiyete yatsinzwe. Njyewe mbona ko ari sosiyete yatsinzwe kuri ibi bintu byacu, ibintu by'abajura, uru rubyiruko rwiyandarika. Ntitwajya tubona na KSS nubwo wenda ntandukiriye gato. Niba ubona umuntu nk'uko byagiye bivugwa nubwo akiri umwere, ariko twabonye amashusho, umuntu ugasanga bari mu kabari saa yine za mu gitondo aho kugira ruhuko, ni umukozi wa karere ushinzwe na data nk'uko bivugwa, si ukumwibasira. Uri hariya ku manywa y'ihangu washukuye, umuntu akurira n'uwo maso yabona ufite ikibazo gikomeye, ntiwabonaga minisitiri hari, ntiwabona se urubyiruko. None se nabona mugenzi we yumva ngo yasohokeye aho, kuko bafite n'agahunda yo kumaraho amafaranga abagabo sipesiyali, si ukwibasira bashiki bacu, ariko turabizi ubu ni ibintu byose ni ifaranga, ni inoti, nta mikino. So rero abagabo, rero aba basheni, izi nsoresore zindi ushaka kwambara pocket, ushaka kwambara nk'inkweto, sinzi amazina bayita, bazabitubwira muri comment. Ushaka kugira amatelefoni meza kugira ngo bibone, dufite umuco wo kwibona. Abasheni cyane cyane urubyiruko dufite umuco wo kwibona, bizanagwa no mu gihe kizaza kiri imbere ko tuzabona n'abagabo bayobora kino gihugu cyangwa se n'abantu dukoresha no mu kazi cyangwa bashinga n'inganda, abantu bameze nk'ibyihebe. Suko abanyubyiruko benshi babaye nk'ibyihebe. Ese ikihebe kirangwa n'iki? Ni umuntu ukora ibintu bitarimo indangagaciro namba, amategeko umuntu arayazi ariko akayarengaho. Abantu bazi kugendana n'ibyuma n'amafuni. Ntushobora kuzinduka muri iki gitondo utumvisha uwishwe, utumvisha uwo banize, utabonye agahanga uwo bakomerekeje, nawe ndaza kuguha ifoto. Ndaza kuguha ifoto uze kwereka Abanyarwanda ibyo bankoreye. Banteze igihe kimwe n'uko gihaciye igihe nari nkiri muto, nta n'ubwo wamenya ko ari igihe. Nari nivire muri bya bibazo njya nkunda kuvuga, nigeze mpura nabyo muri gereza nyine, njya muri urwo rugendo nk'urw'abandi. So mvuyeyo ntaramara n'igihe. Umuntu yampaye agatelefoni uwo munsi, barantega hano munsi ya KSS mu mujyi hano, munsi ya KSS mu muhanda. Ibyo bankoreye bizwi Uwiteka. Bankubita itafari, ikibuye cyiza cy'igisoresore banyiteza hano. Bashaka telefoni batwara n'icyitwaga tapendigo icyo gihe nari ndi gukoresha. Nta nibiro nifitiye n'uturaso nari maze kubona nyuma y'ibyumweru bibiri, baba baraduhushye, navuye amaraso, ndaza kuguha ifoto zo kwereka abantu ku bijyanye n'icyo abajura. Pe wabyumva wese, wowe wabibwira hagomba guhita afata inkama akavuga ati ni iki gikwiriye. Reka rero turake uyu munsi turake kwitana ba mwana,
reka turice kwitana ba mwana ngo tuvuge ngo police ngo yananiwe harunaje mbavuga bari kwa ngo RDF bijye mu RDF fite izindi nshingano ikwiye kubikora na police fite izindi nshingano dufite abanyere dufite ngabanyerondo bisuku abo mwuga dufite daso dufite informa dufite ugiye kureba niba ari inzego zubakitse hano mu Rwanda nta hantu harimo nakaguni n'abantu bashinzwe inzego z'umutekano ariko twibaze kaba abantu batwiba tubana nabo baba mu midugudu n'ase ba mu mashamba baza batera baturutse nyungwe baraguruka se bafite ibyogajuru bakoresha turabana mu buzima busanzwe ariko mbere yuko dutangira no kubavuga yo hatazava havukamo n'ikindi kibazo umuntu yafitanye n'ikindi kibazo n'umuntu niyo mpamvu nyina ngo iby'abaturage ashobora kuba akantu k'amatora akantu k'iperereza ryimbitse ku mudugudu ku isi abantu mubona mutazi nibande bakora iki mu buzima busanzwe nibande twamaze twamenya icyo naho nuvuga ngo nkuko nagiye mbona umuvugizi wa polisi yagiye abivuga nibyo kuduhumuriza kuduhumuriza ariko se nabwo nituye twumva tukajya turara amasasu twumva avuga wenda bazashyiraho silansida tukaduzinduka dusoma inkuru izi nkuru zigataraduizingo mu zindi ndimi z'amahanga dufite ibyo dushaka gukora n'ibindi bihugu bazajya babona yuko icyaha cyo gupfa igihano cy'urupfu cyavuyeho ariko tubone buri munsi nose nk'ubu uyu mwaka ugiye kureba nka kese ugiye ufata n'ibinyamakuru ugasubira inyuma gato kare kuva ku itariki ya mbere zo kwambira kugeza iyi shaka kubona abantu polisi yagiye irasaba bavuga ko bayirwanije ni benshi njye natekereza ko umuntu uko barasa ngo bapfe nabwo ni ikindi kibazo ubutaka bwacu turabufumbera ibintu bitari bikwiye duguye kwibaza ngo impamvu ni icyo nshaka kuza kujyaho mu kanya none nawe forward icya mbere igituma byose biba nyamuneka abanyarwanda barashonje sinabonye video y'umudamu wari uryamye inyamirambo impande ya stade mwarayibonye iriya video yaramba baje n'ubujyananiye kubyakira subu abantu banyuzeho baragenda pe uriya wabone icyo yashobora ari ugufotora subundi yari kubigira ati ushobora kumutwara wamugaburira kubera adaheruka kurya akabaciyeho akaba arapfuye yamara gupfa ugomba gukora isheni rwose waburanira mu ruhame koroza umuntu igihe kirageze ngo tugaruke twese nka sosiyete twemere ko twatsinzwe eri jyewe ndakubwiza ukuri ikibazo turi guhura nabyo nka sosiyete muri rusange twaratsinzwe icyo nshaka kubivugiraho ni iki ibibazo biri kujya kuba tuzi neza ko muri iki gihugu cyacu mu Rwanda hari abantu bafite ubushobozi bwinshi nigeze nanga n'ingero ngo banemere bagura na sikoyi nuko batabona bazi parika bagura n'ibifaro hari abantu bafite ubushobozi bwinshi bw'umurengera babona wenda ibintu bitandukanye amasoko atandukanye bakayakora hakaba n'ikindi gice ikibitera kimwe muri ibyo niyo nzara ihari yatewe n'impamvu nyinshi abantu bajya basobanura ariko rero polisi zimwe njye mbona dukwiye guhindura twari dusanzwe twarahisemo mu gihe gitandukanye ubwo nk'igihugu sosiyete tubazwe ibyacu njye nka Desire mbazwe ngo aho njye ntuye niho umusanzu wanjye natanga ese ibyo nkora nakoresha abakozi bangahe babiri mu bashomeri bahari mfata abantu babiri mbafata imbegereza mbaha akazi babone ikibatunga kubera ko ntago tugira ubwoko bw'abajura benshi ntitugira ibifi binini ubu none ntago turi kuvuga ku bifi binini ibifi binini nabyo bitwara amamiliyoni n'iki ibi byose ni mubizi kandi ntibiraswa wari bwabone se kuko yaraswa se ubwo za human rights zaza ibifi binini birayora bimeze neza bikubaka n'amazu y'imiturirwa amamiliyari n'amamiliyari mu madorari mu buryo bwinshi ntibahari n'urusa umujura ni iki umujura ni uko turi kuvuga aba badutega mu nzira sinabubwiye se jyewe n'abaza kumva wenda bataza kumva ndi kuvugira abajura ndaza kubereka ifoto bari bancunanguye byari byarangiye nakangutse nyuma y'amasaha atatu niryamye hano mu mukungugu ntananyweye ntasinze umuntu banturutse inyuma abasore bane barakubita neza barasigiriza none se hari aho bagiye aho twirirwa tugenda kubona abantu batebeje n'ibivana hino niyo abantu noneho bageze bakavuga ngo waba ufite n'imodoka ujya no kugera iwawe umuntu akaza n'imihoro saa mbiri rimwe na rimwe mperutse kuganira n'abantu babwira ariko nyamara inzego z'umutekano zikwiye kuba zireba neza ushobora gusanga hari abandi bantu infiltrize ndazitaga ushobora gusanga hari abandi bantu bavuga ikinyarwanda cyangwa se muri ya mitwe imwe tuvuga babigivuga ubwo irwanya ubuyobozi bw'u Rwanda ushobora gusanga barahinduye tekinike bakaza mu ishusho y'uburyo bashaka guhungabanya ituze ry'igihugu banyuze mu bujura no mu rugomo erega ibi ngibi bizagira ingaruka kuri visiti Rwanda ibi bizagira ingaruka ku ishoramari y'u Rwanda nibitangira kugeraho dutangira kuba nk'uko za Kampala bahavuga mu mbabarira bajye batubwira ko ngo utashobora kugenda nk'uko ufite telefoni ngo mu modoka ariko n'ahangaha hari ibice bitoroshye hakurya rero ngo sosiyete yatsinzwe yafeyirinze mu bantu gutsindwa kwa sosiyete icyo mba nshaka kuvuga ni iki sosiyete turi ibisambo
n'abafite ubushobozi bari kubwigwizaho n'umuntu ubaye umuyobozi aho kugira ngo yemera ko rugo buyo ajye mu buyobozi avuga ngo ngiye kwitangira igihugu fast nubwo kizampemba ariko umuntu arajyaho yabona gasoko nawe agaragashaka nange bagashakaga ngenda nakashe mu banki uko tuzigenda nta mu office nitwabona ibyo tubyishyura agasoko nashakaga gatware cyagaho umuntu we he nkuko tujya tubona abantu bandikisha ibintu byabo wazajya koroga sa umuntu akina afite societe mu gutsingwa rero nuko twabaye ba nyamwigenda icyo ni cyambere icyakabiri dufite imico y'ubusambo icyagatatu twiganya imico yahandi hano turashaka kuba nkuko abantu bari muri Texas muri leta ya Texas babayeho kuko dufite abamwe bafite amafamiye afite telefone araho ibo kwiga n'ubuntu kwivuza n'ubuntu nibyo kubye n'ibintu biri n'ibintu byibanze impamvu ifaranga ryawe ugereranyije n'iyacu bitandukanye na gaciro k'ibyo igihugu cyabo bikora bakora cyaba bavana no muri Afrika so ninjye kwishinga rya mugenzi wanjye muri Amerika ngafite iPhone 14 ngafite iPhone 11 ngajyana muri no modoka y'ubwoko ngo yambara ishati y'ubwoko usanga abajendi bacu benshi baza amazina y'imyambaro igezweho kurusha kumenya amazina y'ibihingwa bya kera muri karitsiye batuyemo kurusha kumenya ibitekerezo ibyo bavuga n'urugero ntanga ibitekerezo bimwe bitandukanye ariko bafashe initiative turavuga ati reka tujye dutanga ibitekerezo byacu dushinga YouTube channel cyane ubundi buryo dukoreshamo nabona akantu nka kamamaza nakamamaza nkabona w'amafaranga aya gaza akaba arabonetse rimwe na rimwe ubundi gihe cyabura nkabwira nti mwihangane nyine yabuze ariko nabyutse nagerageje ariko turashaka kuba mu buzima bwiza nubwo ibintu bigoye nubwo hari polisi nyinshi abantu bagenda dusobanura uko ubuzunguzayi bwe abantu bashanga ubucike uko noneho nijyahumiye ku mirari uko tubanye n'ibihugu ibihugu by'abaturanyi buriya indi muri solution ubwo njye nyine mbishyiramo solution yakemura ibi hari ibintu tugomba kuvuga twavuga ko ibiciro byazamutse ko tubona ku masoko ibintu bimeze nabi kandi umubare w'abashomeri ntabwo uri kugabanuka ahubwo ugenda wiyongera kuko kaminuza ntabwo zirekura gusohora ndetse zikanasohora n'abadafite n'abatari rede kujya ku kazi n'abatari tayari kubamubwira ati ndashaka nkorera ibi uzabumva uko ntabura aha bacuruza ibi barangura aha bagacuruza akazajya ukora uzishyura abasupply baduhaye ibintu ikindi gihe undi munsi uzabikora amasaha abiri kuva saa mbiri kugera saa yine saa yine kuzamura hejuru winjizemo ibintu byacuruzwa noneho ku munsi nurangira uzaba unyereka ngo mu byo twaranguye ibi twacuruje ibi hasigaye ibi hari n'impapuro zibigaragaza ko izo mpapuro Rwanda Revenue bizazikenera cyangwa se n'ubundi buryo mu bundi buryo uzayikoreshamo mu gihe kizaza cyane abandi bashobora amara azakubaza ngo nyereka ishusho y'umutungo wawe ibyo ugasanga umuntu urangije kaminuza hano hajya muhura nabo hano niza navuga ngo nshaka kumukona hari ariko umwe naramubonye ariko sindamubona ahandi undi hari wabonye nuko wenda ibijyanye n'amafaranga yayanze pay raporo naho yakoreraga ariko nibuze safa ariko ndakubwiza ukuri n'abazara bakino kiganiro ako kantu mvuze aho yumva byoroshye ngara recording byinjiye ibyacurujwe ibifite IBM n'ibitayifite biri kodingwa gute anacuruze no gukoresha IBM atabizi kandi bihari ku buntu na YouTube channel zihari wabireba mukihigisha so icyo nyashaka kuvuga rero gutsingwa kwa societe ibyo nibi turebere mu minsi iri imbere nigeze mbivuga igihe kimwe tuzagira ibyihe tuzagira kidnappers tuzagira abantu bashimota abana bacu atubwira atoye nushyira amafaranga n'utayahashyira ndamuniga ati nimukomugaburira igikoma baducunaguze niho byenda kujya ikibage igikwe rero kuba gikorwa n'iki ni ukuri gihari ibyo mbona bikwiye kuba bikorwa muri polisi zijyanye n'ubuhinzi hari ibyo mbona bikwiye kuba dukorwa mu bucuruzi nk'ubu nka Kenya ni urugero sinavuga ko Kenya igisubizo cyabonetse ariko hari ibintu ubona ukavuga ngo niba dufite ubushobozi bungana gutya niba dufite abantu nk'ubu imibare ukuntu bayibona nk'ubu bagiye nko muri MTN na Tigo na Airtel bakajyamo bakareba ngo muri iki gihembwe cya mbere kuva mu kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu niko nyumvire abantu bigurije amafaranga ni bangahe ese bari muri herenji y'imyaka ntabwo se mujya mubibona ngo hari byitwa gute mo cash yego ukajya ukitiza udufaranga ukazayishyura n'inyungu ntabwo twese n'abari kunde wasanga hari n'abari mu bihano hari n'abagwatiriwe nyine barengeje ntibishyure ntibijye bibaho se ubwo ndavuga ubwo ndi kurangira inzego ndi kurangira nyine abantu bafata ibyemezo hari ibyo dukwiye kuba tumenya bwa mbere hari muri dukwiye kumenya nicyo kamaro k'imibare kujya muri MTN ukabaza ngo igihembwe cya mbere kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu abantu bigurije amafaranga ni bande si byo urutonde rurahari barubona abantu bose bari mu ideni mu bigurije bose niba
abigurije benshi ni mu cyiciro. Mhm. Sibyo? Herege yo mibare wayibona. Mhm. Ese ni imyaka 18 kugera kuri 25. Ese ni 25 kugera kuri 35. Ese ni 50 kugera kuri 60. Ndakubwiza ukuri ugiye kureba ushobora gusanga abantu biguriza amafaranga cyane muri MTN kwiguriza ubwo singiye mu mabanki navuze system yo kwiguriza ukajya kuri ukabikora utagiye munyuze utagiye naba udahuye n'aba commissioner ba banki na ba loan office ko bitwa amazina yose bitwa ukajya fata telefone yawe bitewe n'uko wagiye usaving ubitsa ari amafaranga bagenda bakwemera wenda dezidukomeje ibyo kujya kubireba byafashije icyo byafashe rero ni iki nigena megame no kumenya ngo ikibazo abantu ikibazo kiri hehe ko ari ubundi buryo ikibazo nyibonye ko ari abajeni tuvuye ari kuva ku myaka let's say kuva ku myaka 18 kugera ku myaka 40 kareho tubona imibare y'abantu bigurije amafaranga kuri Tigo Airtel na MTN sibyo muriyo bwa mokash kuki aba bantu tutafata amafaranga leta Niba Tigo na Airtel ayo mafaranga wafashe 5000 uzayafata uzishyura 6800 reka tuvuge nyine baguca inyungu ku mafaranga wahaye kuko barayica ntuyizi niba ari 18 ntabwo nshaka guhombya ibi bigo ni 9% ibi bigo bica ku mafaranga umuntu yigurije yego kuki sono no leta itavuga nk'urugero nk'uko natwe abandi bigira kuri twe hari ikigega kitwa Hasofandi Dr. William Ruto yashyizeho muri Kenya hari n'abanyakenya bazaba kino kiganira aho tutaza kubisobanura neza baze kubitubwira icyo kigega bakavuga ati ntago tugomba kurenza 1500 uri kubyumva abantu umuntu wese ukeneye ayo mafaranga kubera ko dufite ibibazo n'ubundi bamaze kubona imibare y'abantu bakunda kugira tentative hari n'ababujije ngo bitakunda kuko twananiwe kwishyura ndi iyo mibare yo bakayireba bavuga ati leta ikishakamo amafaranga birakunda tugira n'ibindi dushoramo ni nk'uko tujya muri Visit Rwanda tugashoramo amafaranga ni miliyari 150 zaboneka nta kidashukunda ikibi ni uko twayabona tuyigurisha ariko niyo twayiguriza tugiye kuyatiza abanyarwanda bayakoresha ndashaka gusobanura nk'uko iyo Hasofandi yakoze muri Kenya aho kugira ngo abanyakenya bajya kwiguriza muri ibi bigo bicuruza byashyize ku 9 bagashyira kuri 3 uri kumva kwishyura bagashyira kuri 3 noneho ngo bari abantu bose umuntu ufite nomero umuntu wese ufite telefoni yakenera amafaranga akayafata mu bikorwa runaka tuvuge bakavuga ngo limite ni 600 y'amanyarwanda cyangwa se wenda 180 waba ufite telefoni ukemera gufata aya mafaranga muzi neza ko abanyarwanda inomero yawe ihujwe n'ibindi byangombwa byawe sibyo se utazayishyura ukajya muri CRB ni iki kigo nyine kireba abananiwe kwishyura kireba ibijyanye n'inguzanyo Credit Reference Bureau niko mu cyongereza bivuga Credit Reference Bureau ushobora kujya kwirifaringa ushaka kureba umuntu muri gukorana cyangwa umuntu ugiye gukorana nawe niba atarananiwe mu kwishyura imisoro kera bitandukanye n'uko batumanikaga babihemo tunashima rwose ku bihemu byacitse araho ukibona n'ifoto yawe za populaire nsuhuje abantu bakora muri populaire ifoto ikabiriho icyari bihemu rero iyo kaye hari fayiro ishyirwamo abantu bose barimo amadeni so rero ubunaniwe kwishyura kuko hatse 1000 ngayo bakubwira toka uremera gufata amafaranga atagomba kurenga ku bantu bose kubishaka kuko ni ideni ni 1800 hari abazambaza ngo ayo mafaranga azavahe ikibazo saho yava suko yabura ayo mafaranga kuko n'ibindi tujyamo byinshi mwese muzi n'amamodoka tugendamo n'ubuzima musanga ngo tugendemo twabaza tukareba ngo umuhanda ni mwiza ni ngombwa turawukeneye dukeneye n'amayetaje maremare meza nibyo ni ikibuga cy'indege turagikeneye ariko ntitugire ikibuga cy'indege dufite ibisuma dufite abantu bacu bari kuraswa ku manywa erega iyo umuntu yarashwe niyo yaba ari ikibazo uragira ngo nta kindi kibazo asiga icya mbere imva ntimuzi uko zihenze imva ya Kigali ntimubizi no mu byaro erega no mu byaro ntabwo wapfa gushyinguraho ubonye imva irahenze ariko none turakeneye no kuvaho abajura bose uko tureba igihugu cyose buzuye kushobora no gusanga iminsi iri imbere keretse urugo rwihagaze iminsi iri imbere ugasanga urugo rufite nk'abajura babiri rufite umujura rufite indaya muranyihangana abo n'isi indaya n'abajura usanga kategori y'ibibi byose indaya abajura urumva mu bujura harimo ibyo abatera kaci hari indaya hari abagira guta inzara zose banyuramo uri kubyumva usanga urugo rufite abo bantu babiri muri mungo miliyoni 3 twabonye na 300 mu ibaruro riheruka so rero igikwege ndi kugaruka ahanga ndi kuvuga ngo societe twarafeirinze twaratsinzwe mu gutsindwa mu minsi iri imbere hageze uwagihura n'umuntu yagusuhuza ukamutuka
umuntu agaje ukamunyura hekenya menyo kumunya hekenya menyo ukajugenda wagenda abantu twe tugenda umuntu areba gusa areba inyuma bade ikintu cyakubita ari umuntu yakoma mu mashyi gutyo ufatiraho kae ntuzi nibyo ubuhure nabyo so rero igikwiye navugaga nk'icyo kigega navugaga leta nkuko natwari abandi batwigira nk'icyo kigega muri Kenya iki gihembo cya mbere cyarakoze abantu baragiye amafaranga bayafasha ari ku bwinshi ku cyiciro cya mbere amafaranga yarafashwe ashirwaho muri icyo kigega gikora nka mukasha ariko ari cya leta noneho mu 800 ugomba gufata leta igasigara mu 5% yo kukuzigamira wowe nka saving ni n'umuco mwiza wo kongera kwigisha abantu gusaving hakugira baguhe 800 bakaguha 720 80 bakayakubikira urabyumva niyo yakora niyo yakora nka assurance wazananirwa kwishyura kariyo bakora urubyumva ntago baguhe amafaranga wese washakaga hakugira ngo babaguhe kuri 3 uzishyura kuri 3 hakugira bishyure ku 9 kandi utanyuze muri process ni 800 bamwe mu bajeni bagiye bayahabwa yego ntibizagutungura hazavuka ikindi kibazo cy'abayariye cyabagiye noneho gusambanira mu mashyamba noneho kuko bafite amafaranga bamwe bakwiye n'umunsi bagiye kumbwira ngo amafaranga aba menshi muri circulation oya iyo yabaye menshi muri circulation hari ibindi bikorwa nk'ubu n'ubu banatubwira yuko impamvu interest rate BNR yayizamuye ikagira kuri karindwi nuko ari menshi muri circulation ariko iyo duherike mba mu nutaka iyo duhemba ntaka turahura abanyarwanda turayabona mu gutaka turanabibona ko bavuga kuki ibintu byavutse ubu bugome ubujura bwitwaje intwaro iyo umujura yageze aho yitwaza intwaro ntago bakiri umujura katubita amazina yabo ni terrorist so rero ikindi rero ikibazo rero ikibazo nibyo navugaga ntabwo uyu munsi njye nshaka kumva ntabwo wihutirwa nshaka ku blaming ari polisi cyangwa inzego z'igihugu z'ubugenza cyane ndabanza giye blaming society nimara ku blaming society ariko society ari muri zitukoma inkuru ariko tuvuge ngo iki kibazo gihari twarebye aba bajeni bacu kabenshi baba barimo 35 kugera kuri 14 nabonyemo n'abakobwa aya nagafoto nabonye bafaturaga nuko isuri y'umwana bayo bamuhishe umwana ashize kamandira yuriye yibye ibishyimbo mu byaro niba ari rutsuro niba ari ngororero uriya mwana nakuraza bari ikihebe kiruta ba Osama bin Laden we none hakoresha no kuguruka nuko amarozi nuko amarozi bajye bavuga bidakunda so rero igikwiye agiye ndi kuvuga hari ingamba zikwiye koroshwamo ibikoroshwamo tukareba ku misoro kandi n'umukuru w'igihugu yayikomojemo imisoro imwe igituma abantu bamwe nk'ubu nagiye mu gisimenti mu kanya kuko hari aka business nyamakora nsanga none n'imiryango yari isigaye harimo ubupapuro muzarikoje nuko mudatembera muzajye mufotoreza ari amapuro nyine z'umweru iyi nzira kodeshwa iyi rumi irakodeshwa ni nomero byuzuye uwo muntu yatse amafaranga muri banki nawe byanze ariko bo nyine umukire we yibukundi ariko abantu nuko turi kuvuga bagaragahe tuvuga ngo ni inzara n'imico mibi tugira n'imico mibi dufite imico mibi n'urubyiruko cyane cyane rwose uzabireba akaba yabwiriwe nanjye mfite ibyanjye ndi guhura nabyo nimukajya mubona abantu bagenda dufite ibyacu ariko dufite n'imico mibi natwe ubwacu tugomba kwirebaho yo gushaka ibya mirenge turashaka kwitwara nk'abana bo mu zindi sosiyete zateye imbere zitawe nk'ibibazo twahuye nabyo turashaka gukonsoma byinshi sibyo tugaragare neza ariko umwanya dushyira mu gukora ni wo muto umwanya dushyira mu tubari no kujya kuryoshya no ngo hahiye ni muto kurusha uwo twashyira mu kazi umuntu azambwira ngo akazi karabuze nibyo ndabyemera karabuze ariko se ko niba kabuze uwukujyana ngo mujye gusangira iyo mugiye gusangira murahengera wasavinga agatare bamugafata mukiruka igihe kirageze ngo turebe nubwo tuburaminga leta ntabwo leta yakora byose ariko igikwiye rero ni kimwe undi solution igikunda mu buhinzi tujye kuba Dr. Musafiri urubyiruko utuma twishima rwose yavuze ko agiye gusha ubushomeri imana ibimufashemo natangira tubwire imigabo n'imigambi bizakorwa ryari ni mu mezi kugera mu kwa 11 umubare runaka w'abashomeri nibuze tuzatubone mu 15 tureba n'amaso ati babonye akaza ku mashansiye ntitubone igihiriri cy'abantu njye natanze n'ingero ntabwo uranyura hano Kacyiru hano hahoze gare bari abantu baba bahagaze hari ni isoko se baba bakeneye urahagarara gusa ugiye no kwigurira ikaramu ugiye no kunywa agafanta umuntu akaza bakaza ari nk'abandi urakoresha iby'irembo urashaka pasiporo urashaka iki buzuye hariya bajeyana abantu bakuru n'abize niko kazi ko gukora icyari guhamagara ku mataxi
kimukiye muri byirembo ranyura hano abantu bo gusamira hejuru uko umeze kose tonto akwigiraho neza je ntekereza ko nabara bakora biriya nabo bagaruka nimugoroba saa sitanyise tonto saa yine kuko bari kumuhemba kuko yazanye umukiriya kuko bana kuri komisiyo ariko nimugoroba nita gatonto tugahura ntega nkubita itafari na passport nashakaga ngampeshe nkapfana nayibonye sore igihe kirageze ngo igihe kirageze ngo inzego z'ubuyobozi iyo muryango y'South African Community giye ukiza nari nzi kugiye gukemura ibibazo njye mwifatira ku gahanga njye nari nzi ko hari byinshi bigiye gukemuka nkaba nzi ko niyo mfite iranga muntu ndavanga nigire hehe Southern Sudan ndavanga nigire hehe Kampala iyo iyo inyuma ngarahuje ukagera kugura ubutaka ngo babyita miles niba ari mayiro niba ari iki babizi baraza kutubwira ninigira Kampala ngende nkore nimara nzavayo naroroye mfite ingofero nk'iya Museveni nza mbatahira ubukwe ndi umugabo ibyorohe twambuka umupaka ninjye gusaba passport rugura ha kandeke kubikoma none ari bwaje kwaka ariko nashaka kuzayaka ninjye bayime njye gupagasa twitekereza yuko umuntu wese uzahutse u Rwanda w'umunyarwanda azaza azagaruka ari muri iriya mitwe ije ku Rwanda twe gutangira gutekereza icyo hakuruhamo ntashaka kuvanga muri bihugu turimo dutuyemo nkagenda nkaje Burundi byoroshye mfite itike yanjye mfata udufaranga tumwe nari mfite bigoye ntende nangira ikintu hari ngende ntagure urwana njyane y'ikinyarwanda amafaranga avuye nyagarure mu gihugu amadovize nze nkora ibikorwa remezo hano ninjye kubaka ariko nabwo sinakwe simpabwa ntihajye mamana neza menshi ibintu biba bizwi nk'uko habaye one stop center muri RDB no kubona ibindi bintu bimwe by'ibyangombwa dukeneye ku rwego rw'akagari ugisanga ahantu utagiye kubanza kujya kwicara ahantu ngo munarunda y'amaburusheti kugira ngo umuntu akunde agusinyire icyangombwa ibihere ibi byose niyo myitwarire navuga ngo sosiyete yaratsinzwe n'inzego z'ibanze muri rusange nibyo wicara ukavuga ngo ngo wubatse etaje nzigeretse uturanye n'abantu wanasenyeye utanaguriye nubu hari abantu numvishe ngo 2018 ahantu umuhanda wanyuze iri azarukomo nubu atarabona amafaranga 2018 imyaka ishize n'ingahe nase wubatse umuhanda nta mafaranga yarateganyije uwo muhanda so rero niyo mpamvu ndi kuvuga ngo imyitwarire ya sosiyete yacu n'urubyiruko ruri kuvuka ubu niyo mpamvu nakubwiye ngo nk'ubwo ni barebye nk'ibyo muri MTN na za Airtel bakareba imibare abantu bari muri icyo cyiciro biguriza amafaranga n'abambuye babihemu ubu babihemu ubu ntabwo ari abasaza tuvuka aho bakiba bafite ntabwo ariko bimeze ushobora gusanga aba bantu bihagazeho basaza bize kera batanize bafite indangagaciro kurusha twebwe tunarata twagiye mu mashuri aba bantu dukomokaho ababyeyi batubyara babona imyitwarire yacu agahinda kakanabica turabakwe n'ubu ngaraguhamagara akagusa wena ngo umwoherereza y'agacupa ku cyaro yinywera agacupa naba nawe ugiye kureba muri records ze usanga nta cyasha afite abatarivanze muri jenoside yakorewe abatutsi sanga ntacyasha ariko twegere urukurambona ku myaka yanjye imyaka 20 nkatangira kujya gutekereza kugura imodoka nayo nyikopesheje ndajya muri banki nabonye akazi bwa mbere nkikabona icyo ntekereje no kujya hehe kujya muri banki aho kugira ngo ahubwo rwagwego narindiho nongere na applying indi iki ubundi buryo nshaka kandi ga certificate mvane mu bwenge ni gute bakora imiti ni gute bakora inkingo ni gute telefone turi gukoresha yakunda niki kintu nambaye muri umuma abamasayi nta munyarwanda wakora iki abamasayi nibabaha n'amakanzu yabo na rugabire buriya nuko ibintu byabo utabibara ngo bakwereka nk'amafaranga yabo bayarunda they have a lot of money n'abamasayi nicyo tugerageje gukora ngo made in Rwanda ni assembly cyateranyirijwe mu Rwanda apana made nawe nikinatangira usanga inzego z'ibanze wa muntu wagize ya idea iyo badatwaye igitekerezo cye nk'uko tujya tubyumva baramunaniza ukunaniza rero umushoramari uyu munsi yunanije umuntu washaka gushoramari mu Rwanda hano uburemenya abandi bajura batatu uko umuntu aje gusaba icyangombwa ngo akore business cyangwa umutinze kumusubiza nk'ibyo twabonye muri chair seeding abantu babuze certificate uburi kurema ubundi bwoko bw'ibisambo uburi kurema ubundi bwoko bw'abantu bicuruza uburi kurema abandi batinganye urabyumva so rero the solution ntabwo ari ukurasa urarasa umuntu icyaha cy'ubujura bavuga ko ari umwaka umwe ariko ntibirenga ibiri na fine ya miliyoni imwe ariko ntizirenga ebyiri ku bujura bworoheje butoro bwa kiboko
nk'ibi bintu byo gushikuza abantu turi kubona ariko abantu tugeze aho dufite society irimo abantu sambiri mu gatengo umuntu akagendana inyundo n'umuhoro bagatema abantu ku buryo abantu banatabaza hakabura abantu baza uwo muntu akagenda bikarangira n'utubeno yose nari twarangiza tukabona abazungu zayo n'abashinzwe irondo wanyibutsa umuntu wishoba mu nyerondo baba baramufasha kuyo umuntu akoze kiraya cyaba babigaragaza baramufasha iyo abantu bageze intambara none abantu barwana ku rwego iyo havuka ibyaha bishya kandi tukabona amategeko inzego nabonyeje ubundi ministeri y'ubutabera bavuga yuko muri transit abantu badakwiye kurenza iminsi 3 nitwino birasa abantu bajyana kwa kabuga none ubu nkuru rwego niduhitamo ko abantu bose ubugahunda witwa umujura ariko nyine uciriritse wibye frate wacukuye inzu apana wafashe transfer y'amafaranga akayiyobeza handi apana wafashe isoko rya leta akaritanga muri butemwe n'amategeko niti yo tubabona se harabwa bane barase hakubwo nange bari kunjyanamo mu byo bashinja ariko nta numufatanya cyaha mbibaho umwere nigeze mbishinzwe nkuko nigeze mbivuga mu kiganiro gitambutse igihe kigeze rero ngo dutekereze ni gute nubwo wanyumva yagira ngo tugiye kwikoreza umutwara abandi ariko niba dufite igihugu gito ko kitari gukura umubano wacu n'ibindi bihugu ugende neza aho tujya tuhagiye batwisanga bazi ko turi abakozi tujya twumva inkuru z'abantu baba bazazambia nigeze numva karimuvuga ngo tuhafite abantu benshi bakunda kumva ibiganiro byacu za Malawi niba abanyarwanda baragezeho bagakora za Kongo nubwo hari ibibazo tufunguka tugende dukore niba mamana nizajya nishaka kugenda rwose the purpose icya intego yanjye izaba kugira ngo ndebe ko na mu bushobozi buke nari mfite njya handi bakifite ubutaka bagifite ibikingi ha amabwiriza atagoye erega n'amabwiriza yo mu buhinzi arawusanga agoye baza kera tugihinga umuntu akigira uburyo ahitamo mu guhinga igihingo sibyo hari bazo tutagiraga bigeze kuri urugwego nari narabonekera kigura 700 narabona iyo bishimbo bigura 200 ariko abantu bazi ko igitoki kigeze kuri 500 na iwacu twari mu Gisaka uzi ko kigeze kigura 3 amafaranga 3 nta myaka 20 n'itatu ishize nta myaka 2098 99 cyaguraga amafaranga 5 twanabijyanaga no ku isoko byabora abaguzi tukabita abantu n'inka n'ihene zikaba zirahaza itabirya mu masoko n'ibijumba byabyana buri umukiruka bita ukwitahira ibyo bintu urabyumva uzongera unyerekaho bataye ikijumba uzongera na nyabugogo usanga ibishyimbo bari kubitora bimaze igihe hari abantu bari byuka saa 11 bamurika n'itorosha atora akantu kose kaguye abantu wenda ashobora kumbwira ngo sosiyete yari yongereye hagiyeho miliyoni ntabwo zirenga miliyoni ebyiri ariko izo miliyoni ebyiri zakwiye kuza ari force ari imbaraga zindi bagiye kongeramo kugira ngo tugire umusaruro mwinshi uhagije hari ibintu bikwiye kwigwaho kandi ntihaba amabwiriza akabije wenda bikaba mu bishanga ariko mu mirima y'abantu ku giti cyabo bagahinga ibintu biri diversify genda ibukajya iriya za yitwa Kagese na Nasho uzi abantu bahingaga amasaka abantu bahingaga amasaka barakize ndabasuhuje hari abakungu amasaka uzi ukuntu amasaka yeraga mu bice bya Nashiriya muri Kirehe ubu ngubu na za Ngoma no mu bindi bice na za Byumba ariko igihingwa cy'amasaka ugenda ubaze ku isoko wumve ukuntu ikiro cy'amasaka kigura hari ibintu hakwiye kubaho iyo haje ibihe bikomeye nk'uku biri guteza ibibazo bindi dushobora kwishakamo nka tukavuga toke n'ubuyobozi aha hantu reka dushyiremo inyoroshyo mu mabwiriza twakaga niba ari icyangombwa twasabaga umuntu niba ipatante ari 180 tukabona uyu muntu biri mu bintu byatumye avaho niba amafaranga y'umutekano tuvuga buri munsi abantu baza y'isuku iki ni byinshi muzi twako abantu bose bagira public cleaning ntabwo twifuza ko rwose umujyi usa nabi ariko hari ibindi bintu ni ibiki binaniza abantu ni ibiki ese ni ibintu tuvana hanze biza bihenze ese n'aba supplier bake n'aba bigemura bake yari arimo ku isoko aca ibiciro ashatse ese kugira ngo umuntu yemererwe kubona icyangombwa cyo kuzana ibintu mu gihugu nk'abantu umwe no kuzana ibintu mu gihugu ntabwo ari ukugira amafaranga gusa niyo wagenda ukajya nk'ubu ukavaha nkajya nko muri Mali cyamarawe nkajya Malawi nkabona ikintu hano cyabuze mfite amafaranga ya transport ajya ngo napfa kugipakinga nkakinjiza ku mupaka w'u Rwanda it is impossible ngo icyangombwa ngomba kubanza guhabwa si n'umusoro ntagakwiye nkaza ajye nk'abazwa ikijyanye n'umusoro ni imyenda bavuga made in Rwanda ni nkuvana Uganda ugura make nkawucuruza nawe undi ukorera mu Rwanda nzavana Uganda nkwishyiraho umusoro wowe undi ukorera mu Rwanda niba bihenda ubwo bagendere kuri karite
igihe kirageze ngo amwe mu mategeko agenga ubukungu iyo abaguzi babaye benshi ku isoko ibiciro birahenda ibiciro ibihingwa no ibicuruzwa byaba byinshi ku isoko urabyumva igiciro kikagabanuka niyo ruwade ya demande twigaga nta butarayiza kandi ubundi bihugu birakora ariko kumbwira ngo urampiteramo ngo umuntu kana ngo ushinzwe isukari kujya muri isukari ni kanaka ngo utayibona byahindutse ngo umuntu ahita yumva ko ari n'Imana ngo umunyu ngo ni kanaka ngijanga z'ubu bwoko ngo mbere yuko njye kuzana ikintu gucuruza se bisaba iki mfite ibyangombwa ngende nyaka muri Rwanda Revenue ngira ati ninza ntago nzakinyuza muri magendo ntago nshyigikiye magendo nyire ku mupaka nkizana ere ninza n'inkweto nziza ucuruza mbi bazangurira Dez urakoze cyane wenda ukomoje ku bintu byinshi bitandukanye ariko nyine ingingo twaganiragaho ni yibi bibazo rugomo ubujura n'iki bifite aho bihuriye n'izamuka ry'ibiciro nituza ku buntu of course twabivuga kuko ariye twiye tugira n'undi tugira igihe nk'ibi niba nemera muri za demiri si muri bibiri se n'ubundi hari inzara bayibayise n'izina muri comment bazahitubwira ibi ni automatic dukwiye no guhita tubyumva kuba uyu munsi eri niba uyu munsi wari umu reka tutangire urugendo reka ndikimo abakarani wenda si benshi mvuge ku bantu bakora akazi k'ubuyede umuyede reka tuvuge ka 2500 uyu munsi yiriwe yikorera bya bintu kuko ndi babatera murare n'abana beza cyane buriye iyo bari kubaka dare bagenda biterera murare kugira ngo bibagijwe ibyo bintu byose ntujye ubona amasaha babyukira ntubona n'akazi bakora ibyo bikora n'ibyo babakora byose kugira ngo izi nyubako nziza dufite zibe mu mujyi wa Kigali iyo bageze amahirwe ntibabambure none se ni umuntu ahembwa 2500 sibyo mutuye muri Kigali ni urugero 2500 bijyane ku isoko mbabarire turi kuganira 2500 byose ubukode simbushyizemo bakore 2500 ubijyanye ku isoko katuvuge isoko ryiza ni irihe ridahenda bya Kimironko cyangwa ku murindi reka tujye ku isoko rya Kimironko ugiye ku isoko rya Kimironko ufite umugore n'umwana umwe nanze kuvuga abana benshi kuko sinshyigikira abantu kubyara abana benshi ugiye Kimironko ukagura ikiro cy'umuceri nanga eri uheruka ikiro cy'umuceri aranga uwa make asa buriya si nk'icy'umunani uwa make ni cy'umunani reka tujye ku ifu y'imyumbati ifu y'imyumbati ikiro ntikigeze muri cyane niba atari cya biri ubu rakivuguze ifu y'imyumbati ku 1400 sibyo ifu igendana n'iki se si ubunyobwa n'imboga n'inyanya n'imbiki byose ibintu nk'ibyo urakivuguze inyanya z'ijana se ebyiri z'ijana se wazigura ukazikoze iki n'urugero reka tuvuge wenda tuguze uguze inyanya z'amafaranga wenda 300 ngo turi kubara ibyo umunsi umwe kandi ako kazi ni kazayaba kahuragaho mu by'ukuri 2500 ugiye kubibara ukabibara tuvuge niba ubonye akarakaza aho bari kubaka iraza kwa bana y'inzira utahiriya Norvege uzagera n'amaguru ushobora wenda ushobora kuza uteza ariko wasore yo gatambika n'ibitsitsini ibaze kuva kwa na y'inzira utashye Norvege tugiye kubirambura neza ni nko kuva Nyabugogo utahe muri Muhanga mu mujyi yego urumva urwo rugendo so nubwo rero kuri amafaranga ibyo wabonaga 2500 uwo baturanye urukarango yarwumvishije yabonye indi modoka iyo yabonye none n'amafoto ku bya WhatsApp wagize amahirwe ukabona ka banda abantu bameze neza bari gukukura inkoko za nkoko zishya ugira gutya bikavungagurika ni umururumbo muturuka umuntu akajya gushaka ibyo ubu hari ikibazo mu minsi irimbere hazaza ikibazo cy'abakire n'abakene ujye ubona umuntu ukurusha akantu nakunyuraho uhekenya amenyo ati mwabasenzi mwe ni mu maza y'igihugu ati dore amaza y'igihugu kandi nikoresheje n'uwo mutwe nanjye nayavanaga mu menyo ya rubamba uri kunyumva eri rero ibiciro biri ku masoko ubushomeri buri hanze aha sibyo ubunebwe dufite abanyarwanda sibyo umururumba bamwe bafite bitwa bamwe n'abayobozi ko tujya tubona n'abayobozi bari mu bindi bikorwa bya business ubundi umuyobozi yakwiye gukora ku kazi n'ubwitange nk'uko twajya tubona n'abandi nk'uko tubona umusirikare yitaha akemera agashyira ubuzima bwe mu kaga ariko kugira ngo arinde igihugu cye
Igihe cyageze mu muyobozi niba yengumbi 500 abone 500. Mu musoro twatanze yabone nimbona gasoko ko kugemura ahantu kartush ntagende ngaka akantanga. Eh ntagende ngakandikisha kubandi ba. Do you understand? So riri nzara rwose ngiye kuvuga ko iri no muri ibi biteri bi ariko cyane cyane bibireba ubunebwe n'ubushomeri. No gushaka kwigana ubundi buzima abandi bantu babayemo ibindi bihugu bibayemo izindi zatezi bayemo twa ntaho turi. Kubera ko urajya kwigana umuntu yakoze wenda telegram ni tuyikoresha. We icyo ukora si ukujyamo ugashyiramo email yawe ibyo gutegeka gukora. Twe ntituno no kurwa rwego. Kandi wajya kureba uzarebe Elon Musk nyiri Twitter sinabonye agafoto ejo bundi ahantu arara. Muri sarakumbagura ko nayo wabonye. Nayo wabonye ari. Ari ya abantu bagira ngo ni. Nese suye mukire wa mbere unafite biliyoni 188 niba ntibeshye. Z'amadolari. Biliyoni 188 ashobora kugura ibihugu. Ibihugu byemeye kugurishwa ibihugu byagurishwa yagura akabyita ibyo. Do you understand? Ariko arakubwira ngo ntanze agira aryama mu bushize ngo muri weekend ngo yaryamye ku mushuti we. Ariko ibintu murabyumva iyo mitekerereza. Erega niho dukwiye kujya. Dukwiye kujyaho kugira ngo tubabarakare mu bunebwe. Tubabarakare mu kujora abandi kanaka mu magambo turi expert mu kujya kujora abandi. Aba ni abanebwe, aba ntibakoze iki. Uzinduka mu gitondo ngo mfite gahunda iyi ndategura ibi kuko nshaka kugira ejo hazaza. Aho kugira ngo wowe wicara uvuge ati Eric akora ibi. Eric yabyutse akora ibi ugahama muri ibyo usobanura muvuga Eric aho kugira uvuge Eric Limited ukora imbaho Eric Limited ufite ubworozi bw'intama intama zivaho ubwoya ukavanamo imyenda ukagira uruganda bigakura ugatangira urema intama akazava izo ntama ugacuruza inyama ku barya intama sorry no nazamuza hari nabonye leta ishaka kugura izo ntama ahubwo nubona amakuru uzambwira niyororere ntabwo nzabura ahantu nsaba muzehe agataka nsaba muzehe ntabwo ubwanjye namusaba nzi ko atanye ntororeremo izo ntama tujye tuvanaho n'ubwo bwoya buvemo imyenda myinshi twambara so nibyo twe kuba dutekereza ariko reka ndakubwiza ukuri kurasa njye kwanza nisabire singiye guhakana cyane n'abavuga kurasa ariko wimurasa kugira ngo abantu yumve ko ibyo yakoze icyo cyuma ashaka kujya gutera undi muntu ko kigira ingaruka babagize ibimuga eri babagira ibimuga dufite n'abandi dufite abavunitse banitangira igihugu abagenda mu mbago baritangira igihugu nibuze umuntu azagira icyo cyasha amenye ko icyo kintu yatekereza ari kibi njyewe ntabwo nshyigikiye uwo barasa ntiyikiye ko ubutabera bubaho ariko ntabwo twabona ubutabera bw'abajura urebye kesi ko zimeze ketse niwe mugira ngo tuzane indi gacaca ijyanye n'abajura ariko niwe byashoboka iyo umuntu ageze aho acukura inzu akinjira kandi urabizi wihaniye umujura uko byagenda iminsi iri imbere nihata gufatwa ingamba zizafatwa yego hazafatwa bamwe nk'abo bishwe baraswe kuko nabo ntibyihebe ni terroristerega don't tell me ntongere no kumbwira ngo abajura umujura wagendanye intwaro igikoresho cyose afite umugambi yuko uri mu muteshi icyo afite ari bumwica none se batandukanye n'abantu bajya mu mashyamba kwica abantu bakagenda bagafata ibintu inka z'abaturage bagatema bakoreka si ntibitwa terroriste terroriste se uruta umuntu uri kugenda yitwikira ijoro cyangwa ku manywa ugafata umuntu ukamuvana mu ituze rye umuntu wagendaga nawe ufite uburenganzira bwe ukamukomereza ukamwambura ibye nta terorizm iruti cyera gihe ubujura nari nzi ubwo kumena umuntu akaza akagushuka akagushukisha ubwenge akakwiba ariko cyangwa se umuntu akagukora mu mufuka warangaye ariko iyo bigeze ahantu kunyura ahantu mu ishyamba ukabona insoresore ebyiri ukagenda umwe ari imbere umwe ari inyuma yawe wajya gutekereza kujya ruguru ukabona bagiyeyo none se icyo gihe ntuba wabaye wahindutse usigara umeze nk'igishushungu uravuga ati ndapfuye nazo tugira abantu badahumeka tugenda n'ibibazo twifitiye utishimiye umuhanda so ikihebe rero ufite intwaro ntabwo mbona umuti rwose ko headline titre tuvuga ngo Nyarugenge hapfuye babiri Bugesera hapfuye babiri barashwe na polisi ngo bagereje kubarwanya babarasa amaguru banivuze tunabimenye muri karitseto ho umuntu ajya anyura na mukweni namara gucika amaguru se acitse amaguru azongera kujya kwiba
hari undu zabibona abantu turi bagirwa abanyarwanda tugira ingeso yo kwibagirwa umuntu ari bagirwa gapfa kagenda ugiye guteza ibibazo banyira umuryango ugiye gusiga ipfunwe muri banyira umuryango hejuru yo kurasa naye masasa masasa yakwiye kuba kuri ibindi babarase cyangwa bari murashije yo kugira pfe bamurase mu maguru abiri atuma agenda niba murasa akabikimuga akatura muri karitsiye afite gucya zageraho tuzagira abadoda benshi tuzagira abantu biga kudoda benshi bicaye hamwe abaduhendaga tudodesha inkweto zacitse bigabanuka kinyo gitekereza kuko tubirebye muri yango y'ibintu byoroshye iriko biratujyana handi ariko dukwiye kubanza kureba ngo ministeri ifite urubyiruko mu nshingano ministeri y'ishoramari nibatworohereze umuntu ushaka kugenda hanze azirongaza afite yasabye ibyangombwa ntibigorane twitekereza ko umuntu azagaruka ari arisirete kuri country ahubwo dutekereza ko umuntu usohotse azagaruka ari umushoramari mu gihugu yinjiza amadovize nicyo nasoreza Desire katugushimira urakoze cyane buriya twizera ko wenda n'abadukurikiye bazaduha ibitekerezo ya nicyo tuba nicyo tuba twifuza kandi ko abo tuba twagiye dukomozaho ko tuba twagiye tubisobanura nuko tubire kuko ikibazo cy'ubujura gikwiye kwitwa indi nyito ubujura bukozwe saa mbiri bwitwaje inyundo umuntu aba yatangiye gutekerezamo ibindi bintu so ingamba rero zikwiye nuko rwose ndisabira abantu bafite gutanga impushya z'uko twajya kupagaza hanze hakugira ngo tujye mahangaha dusunikana abantu bajya kwa kiminani ushobora kugenda ugapaga siriya kw'abanomade ukagenda twajyaga twumva indirimbo ngo uko nagiye Ubugande bakazana udusafuri bakazana iki birashoboka sinkwara udusafuriya hakugira ngo umuntu usohotse igihugu dutekereze ko umuntu ushaka kujya hanze azaza ari threat dutekereze ko ari umushoramari uzazanira igihugu inyungu nicyo nasorezaho muri comment abantu uzatugira inama ibyo twakosora ibyo tuba twavuze bitari byo nibakumve ko ari undi mugambi mubi nuko twifuza kubona societe itarangwa nuko ari ibyihebe ntitwifuza kubona umujyi utuje ariko mu nkengero ngo ugende wigengesereye abantu bagende bafite ibishyundo abantu bafite ibishyundo mu nzira batewe n'abajura ari bene wacu hejuru y'ubunebwe bwa bamwe ukangiririsha naye ndi umuhigi ngenda na kashe nshakisha murakoze urakoze cyane reka dushimire nyine n'abadukurikiye ubwo bazadusangiza ibitekerezo hanyuma tubifurize ibihe byiza aho bari hirya no hino kandi tubabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka yeah.